video video zindi sinyoye kuba nazizana iriya nayizanye kugira ngo mbereke ko yasobanuye ko ararwaye ako nigeze basobanura ikintu cyatumye arwaye yarasanzwe babwira ko arwaye ntiyarasanzwe asana abantu kuri televiziyo ye ntabamenyeshe kuki yabisobanuye rero Mugira inama wabivamo Sabe. Shatse watuze. Murungi Sabe yaragiye gusambana na ngwino ndebe, ngwino ndebe atuye mu gatenga ahantu umuntu Murungi Sabe ngo mukodeshereza nyuma yaho ngo amaze gutandukana n'uwo bita Francois bikavuga yuko ngo kuba baratandukanye ngo byagizwe mu ruhare n'uwo bita Murungi Sabe. Cyane kubera ko buriya abantu bari behind the camera by'umwihariko bano bastari mubona badashaka kwigaragaza niye mpamvu ubundi umuntu umustari adashaka kugaragara. Nkabo bose basandi niwe ku gasaro abo ba Godfather n'ubundi ibyo bakora nibiriya impamvu ushobora kuza gutuma wowe ushobora kuza kuba mu by'ukuri uri umustari ariko ntushaka abanyarwanda imbabazi ababwira ibyamubayeho ariko wenda nikosore ko kuko biranashoboka rwose nta n'igikuba cyacitse ahubwo igikuba cyacitse nuko ari we muntu uganiriza abadamu ariko akaba ari urimo urazana agahinda ku mudamu sibyo umunsi ishize ariko nabonye yasohoye itangaza umujene ngo ararwaye mwaba muzi ikintu kimuteye cyamuteye uburwayi se mwaba muzi ikintu cyamuteye uburwayi barimo barishyura ibintu bibi bakoze reka tureke iperereza rikomeze rikora akazi karyo ariko arimo arishyura ibyo yakoze bibi kabisa biriya yatanze mitangazo mu byumve kuko yarababaye arimo arishyura arimo kama is a bitch kama ayayaya iyo hemutse oyoyo umva isomo ry'uyu munsi aba big energy isomo ry'uyu munsi uzirinde guhemuka isomo ry'uyu munsi isomo ndiba uyu munsi uzirinde guhemuka kabisa kubera ko barimo bararya ku mbuto zisharira z'ibyo babibye abo bande bose bari he barimo bararya ku mbuto zisharira z'ibyo babibye kandi nimutarekera kubiba ibyo bintu bibi umva zakomeza murye ku mbuto zisharira zabyo mugarukiraho twubaka igihugu erega ibi ngibi mbabwira no kubakatira gutya nago mbakatira gutya kubera ko mbanga oya ndashaka ko mureka imico mibi n'ingeso mbi twarangiza tugashyira hamwe tukubaka igihugu cyacu ushobora no kuryamana n'umugabo ntabwo mvuze saga ushobora kuvuga umugabo uwo ari we wese ni njyewe uri kuvuga oya ushobora kuryamana n'umugore uwo ari we wese si bite pe utamurebye no mu maso mwamara kumara ibyo mvuga cyose ku mugore wanjye arampamagaye ubujaza kuko ko abagabo dukozwe mu irari se rizimwe se idibwe reka ni uko iki wowe ntawe agutwara umugabo urumva ko ntunamukontorora wowe bazamutwara ubizi cyangwa uza kango usubize mpera uzakuza utazi reka mpera umugabo se ni igitambambuga umugabo ni umuntu ntako se igitambambuga nahereye nkubwira ko umugabo wanjye yujuje imyaka y'ubugore mbana n'ibiraya hano bikora ibibi nta n'icyiza bakwikora n'imiti ntibayifata yesu we inda yambaya byinshi ibi byose n'uyu nguyu niwe
we na ngwino bahuriye he ko byashakuje bikavugwa bikavuga biti batimpanga bati yerere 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 bikavugwa cyane hanyuma we na ngwino bahuri ese reka nkubaze nawe ngwino ajya kuvuga ko ari umugabo we bamubajije umuntu yamubajije ku ruhande ngo mbese uyu ni umugabo wawe yego tuvuge ko wenda bihuriye ubwo ni umugabo we mu ruhe rwego avunitse avahe ahanutse muri etaje hariya wenda n'ubwoba yari afite n'igishyika ubwoba bw'iki inshuti ivunitse ubwoba bw'iki hanyuma nyiri kuvunika yavunitse kubera ubwoba bw'iki yaravuye he bari bavuye he yago atandukanye n'abandi banyamakuru muri kiragiye kuko abandi abenshi bari bangize ruvumwa bari bakize ku ruhande none ubu ngubu aka kanya umuntu washatse kundoha mu rwobo umuntu wacukuriye imva aka kanya ibyambayeho bikaba ari byo bire kumubaho birababaje rero cese yabuzwa n'iki uzarebe kiri uzarebe ikiganiro yakoze urebe ikintu umuntu agira cyo akaba n'umugome kiriya kiganiro mfungu yaba ari umuntu ufite ubumuntu abana nakivanya akavuga ati ibyo nakoze birahagije kuko yaramaze kubona mbaye umwere urabyumva abana nagikuyeho abantu bakavuga bati no muntu iki kiganiro koko ashobora ko yaragikoze atunguye ariko cyaramukijije reka no kunabihisha reka nawe wumve ingaruka z'ubugo ageze mu rugo noneho bamuha icyayi umugore aramuzimana ati mugabo wavunitse uvuye kure mu kazi icyayi kiramukora kimukoze azamura ikintu kiri mu mufuka ageze gutya yakariso ibirazamuze akeka ko ari serviette arayizamura ngo yihanagure icyayi umugore barabibonye atitsiye noneho tena itariye ye nta nubwo ntumva icyo sabi yaba yarahungaga none se nisa rugo uriya mugore bavuga ko atakibana n'umugabo icya kabiri aho bari bari si w'uwo mugabo si ni w'uwo mugore ni kwa mukuru w'uriya mugore ni kwa mukuru we se yego cyane ku nshuti ni kwa mukuru we ngo ube igisenyi wari wagiye igisenyi ufite umwana uba hanze nawe ngo ujye aremera nyir'ibyondo ntabyo wumvisemo se nakumvisemo ako kanya God have mercy upon us. Iyi video no wayishize hanze. Yego. Iyi video hari indi itari iyi cyangwa video ni iriya twabonye zirahari nyinshi ubwo na zirahari nyinshi waba waragerageje kuvuga na Ngwino Ndori cyangwa Ngwino Ndebe uriya mudamu warabivuga wite ntabwo nyivugana nawe ntabwo kivugana nawe Clara icyo kiganiro okay urakoze cyane reka ngushimire ntabwo ndimo kubaza ibintu byinshi ubushize haje ibimenyetso abantu baragushumika bavuga ko uje gusenya Sabe ndi mu bantu babuze ibimenyetso wawe ndi mu bantu nanjye bakwamaganye tubona gushaka kumusenyera cyangwa gushaka kumusenya reka dukomeze turebe reka ngushimire ku minsi ya mbere yabanje niba mwibuka inkundura yabaye ahangaha ku minsi ya mbere muribuka iyi nkuru tuyivuga muribuka iyi nkuru hano yaciye inkuru iyi nkuru tuyivuga murabyibuka Sylvie nagusuhuje
ndifuza ko ufata umwanya ugafata baba mama mukavuganira uyu mugabo mugarura tukavuganira uyu mugabo wavuganiwe na Clara tukamugira umusazi mu minsi yashize iyi video wayibonye niba wayibonye analiza cyangwa murayivuga wiki baba damu ndashaka kujya ngo muze kuzamuka baba abandi mumuretse gusaba mike abantu muri gusaba mike nanze kuzibaha kuko ntabwo biri ngombwa kuri mwebwe Imana yabiremye natwe bizatugera mu izina rya Yesu ubwo bugambo bwawe ntacyo buzamara ntawavuma w'Imana yahaye umugisha ntawavuma w'Imana itavubi ntawavuma Yesu ubwo uri mu biki waba umugabo subiza icyo kirimi wifotoze neza nk'abantu babagabo ifate neza kanifate neza ariko Tashime, voy a sin novio bajo kakugenda tagushime, we manawamba e viose.